nta mukinyi dufite wambikwa na societe runaka. Urebye tumeze neza. Nigeze kubona Salome Nike na Adidas ziri kumurwanira. Twagarutse. Eri gutangaratera go. Amakuru sport enshi ni championa ni baskete. Na kipe ingenza nakaniye aho ni intego yanjye afite muri rusange. Umwana wahawe uburere neza watojwe gukina ahaguruka agakina kandi akazana n'imidari wabo. Kora subscribe kandi like una sharing kugira ngo ibintu twashyizeho mbere cyangwa se amakuru twaguhaye akugereho mbere n'abaturanyi uyabahereza bavuga bati umuturanyi wacu afite ikintu atumariye. Ushobora kuba umuntu utamuha amafaranga utamugaburira utanamunywesha ariko inkuru muhereza zikaba zigenda zimurefreshinga cyangwa se zimwungura ubundi bwenge.